kandi ngiye so yuko nkunda kwisekera rero gerageza rwose twikorane ikiganiro n'ukuri urakaye pe sibyo twisekere ducishemo n'ubuzima nyine sibyo kandi it's a part of life sibyo ubu n'ubuzima turi kuganira nta bintu bikomeye birimo sibyo rero gerageza wishime abantu baravuze ngo umeze umuntu ufite agahinda gakabije kandi nishimye urishimye okay wow ndishimye nanjye kuba wishimye sibyo urumva ko uvuze neza nanjye ndumva basi ngaruye akamorare byibuze mukanyuzura ujwe wavugaga yego yego rwose oya nta kibazo niko naramutse urujwi mana y'isi n'ijuru ruteye ubwoba ku buryo nagiye muri ikiganiro ni ukuri bantu banjye nawe mwabyumvishe byari byangoye kwinjira muri iki kiganiro wagira ngo nagize nanjye ubwoba wagira ngo ni ikigabo twe tujye kuganira niko naramutse ubwo nyine sinzi impamvu bare mu iki kiganiro ntagiye ikintu wongera kubeshya kuko ubushize mu kiganiro twakoranye abantu benshi baranditse ngo ikiganiro twagiranye nge nawe ngo kirimo ibinyoma byinshi sinzi uko babifashe ntago nta kintu twari tubizeranyeho ngewe nawe yego oya bavugaga ngo ko kandi uko natangiye mbivuga cyeka ariko n'ubundi nakomezaga kubivuga yego ariko no munsi ninjye ugiye kubaho kuri nyako yego haro nakeka byose ngewe tukira kuki nge wanyizeye rero noneho ubu ni ukuvuga ko rero nabaye inshuti yawe si byo se impamvu ranjye nakwizeye byanje mu buryo nabaye inshuti yawe si byo biza kuba bigera muri RIB nta muntu n'umwe nifuzaga ko bafunga mvaga ari ngewe nyine bishatse kuvuga ko Ndimbati atari papa wawe ntago ari papa wawe kuko niyo nza kumufungirwa ibyo bintu narabivuze nta kibazo atari papa wawe ngewe nari mbizi neza ko atari papa icyo nashakaga cyari kimwe gusa cyari iki kuzanira none nyine ngewe mpita mbisabira indirimbo biraho wabahamaga bavuga ko Ndimbati papa wamubuze ntabwo ari uko nababwiye yarababwiye ngo ko nshaka nimero z'umugabo witwa Ndimbati ndababwira ngo ntabwo none twamubona ejo tuzamukuzanira yego tambisabira indirimbo nyine ndigendera none se inyandwi umbwiza ukuri nkuko n'undi wenda wanyizeye ukambwiza ukuri ujye guhura n'umunyamakuru ndatekereza watubwiye ko ibi bintu nta muntu n'umwe warubizi n'abanyamakuru ntabwo ndi bubarimireho ngewe itaka ibyo ari byo byose ahuye n'abanyamakuru batazi yuko uri kubeshya sibyo none kubera icyo wakoresheje n'abanyamakuru amakosa kandi ubizi ko Ndimbati atari papa wawe umwe wari ubizi nta n'uwakugira inama yo kuza kuri iyi mihanda ko na smartphone ufite ibyo guhamagara abanyamakuru nimero zabo bazikuye he kugira ngo uhamagare umunyamakuru wa mbere umwake ikiganiro ko mwakorana rero basha izo mbaraga muzikore zo gukunda cyo urwo rukundo numva akarukunze nk'uwo wenda uwo muzabana n'urugero nk'umugabo wawe abana wazabyara muri future numva urwo rukundo n'urugero wenda bubuza ati ndiyahuye waba ufite rezo ho gakeya ariko umuntu utanazi from nowhere ngo ugiye kwiyahura kayubukuri sibyo none kubera icyo utatekerezaga ibi bintu ndi kwishoramo ejo nejo bundi biramutse bigeze mu nkiko muri RIB I'm sorry reka tuhere muri RIB ko no bitangirira sibyo noneho ejo Ndimbati ajye kundega basange bapime amaraso urabizi ko nayo kubwiye ushize ati bashobora gupima amaraso bishobora ko ari cyo kintu cyaguteye ubwoba yego aga umunyamakuru wundi muhita mukorana ikiganiro urangije gukorana nawe ikiganiro uragenda umunsi wa mbere ukomeza kuri channel pe ati ndacyashaka papa ewana wakaniye ati ndi no kubona ari kunyihakana anyita inzererezi nasoni bikanera n'agahinda nk'urugero gukina ndi umugome ntabishobora nyuma rero ibi tukabihuza nuko harabavuze yuko washatse kuza gukora izi prank ku ma YouTube channel kubera yuko washakaga ko baguha role mu kuba wakina filime nyarwanda bajya bakubwira ngo kusana Ndimbati kuko bajyaga babikubwira ntago najyaga mbyumva niyo mbyumva ntago nari kubyemera gusa ibingi byo ku YouTube bahitaga bavuga ngo turasa none ko hari hano mu kiganiro ngeze kuvuga ngo abantu bakwita Ndimbati abantu banyitaga ako ntago ari ubwa mbere narakoze ikiganiro ubwo bwari nk'ubwa kabiri cyangwa ubwa gatatu
yego. niho rero baheraga banyamamagara Ndimbati kubera ibiganiro bo babonye. Uyu munsi rero Ndimbati ndabizi azareba kino kiganiro, ndabizi rwose. Ni ikihe kintu wamubwira? Yagiye kuri cano ati ya Firidausi ndabivuga uko biri, nta muntu ngenjera no kwibasira. Ati noneho agiye ati bakajya bavugirwa mu kiganiro ngo ngarasa na Ndimbati we, ngintugu ni Ndimbati, ngamaso ni Ndimbati, ibintu byose ni Ndimbati. Nkibaza none uyu munsi ni waba uje kongera kuvuguruza ibyo wavuze kubera ko hari amajwi umuntu witwa Firidausi yamaze kuzana hanze? Kuvuga izina rya Ndimbati biramuryohera. Kubera iki? Simutinya habe na gato. Kuvuga izina rye biramuryohera sinzi impamvu. Gusa bwa mbere dukorana ikiganiro ntago nari nzi ibyiwe nawe. Ariko nkimara kubimenya ngewe ntago twize twongera gukora ikiganiro. Ubundi uko ibintu birangiye ejo azavuga iki? Nukuri niba habaye ikintu cyambangamiye kikanje kikanzengeza. Nukuri nta kiganiro na kimwe yarasigaye akora adashyizemo Ndimbati. Kuvuga izina rye nabi byanditse. Ni wowe wamuzanye Ndimbati. Naramuzanye bikubitira naho nuko nawe ubwe yaramwifitiye ubwe muri we. Habwa anywa amazi no mutsa mu manuza. Ariko impamvu ari kugira amahane we. Uziko neza Ndimbati ambabarire, hari character uhuriyeho na Ndimbati. Ikintu cy'umujinya. Ndimba uzambarira byo bishame iki kiganiro ndabivuze. No kuri cano bijya bigaragara. Ndimbati yagije umujinya yigira nkawe neza. Nabonye cyakubabaje nuko Firidausi yamaze yagushyize hanze, agashyira hanze ko uri kubeshyera umuntu bita Ndimbati. None wowe nubyakire neza ukaba uyu munsi warakaye ati ni gute ko umuntu nahaye ibiganiro yatinyuka kumvamo. Arabizi neza ko nkimara kumwima ikiganiro. Nanubwiye ngo prank muri gukona nukuri ntago zinshimishije. Arambwira ngo wari wabona iki? Mbere. Yamusebeje mbere yanjye. Oya mbere mvuga. Ndagagaye muze muntu mware ku bitaro. Oya kubisebye mbere yawe. Ndavuga ni wowe wizanye kumvuga nkoranyambaga kubonye gusaba ikiganiro umuha 2. Ngaho ibyo bidahagije Ndimbati asa akora ikiganiro avuga yuko ubeshyera Ndimbati. Sibyo? None uyu munsi wisize insenda ati ntago twakoranye amaraso yacu. Nicyo bwo umugore wa Ndimbati. Nawe ndabizi ikiganiro azakireba. Kintu namubwira? Nawe ndamusaba imbabazi kuko nahemukiye umugabo. Gasaro TV. Kunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze omerere mu mande zose z'isi mbasuza cyane abari mu Rwanda n'abari mu diaspora muri rusange. Turakunda cyane nkuko namwe twereka urukundo umunsi ku wundi. Comment zanyu ni ingenzi ibihe byose kandi muramfata umwanya mbashimira. Twakiriye nanone rero nyuma y'iminsi mike dukoranye ikiganiro n'uyu mwana w'umukobwa. Uyu munsi yemeye ko tugiye kuganira. Ndakubwiye ngo hera ku munota wa mbere urebe iki kiganiro uze kugisoza urasobanukirwa byinshi tugiye kuganira muri iki kiganiro. Bamwe baribaza ate se nabonye hari benshi banditse amakomenti abandi inbox Gasaro turakwinginze uzatubarize ese byavuyemo iki? DNA test yaba yarakozwe? Ese koko yaba ari umwana wa Ndimbati? Ese koko yaba atari umwana we? Ibyo byose reka mbabwire ngo mugiye kwisobanukirwa muri iki kiganiro. Ndetse nshimye cyane reka mvuge ngo Imana ko uyu mwana w'umukobwa yongeye kungira icyizere kugira twongeye tuganire. Mukurikire iki kiganiro akantu ku kandi. Nyandwi tugwaye ikaze. Murakoze. Umeze gute? Meze neza. Gerageza uzamure ijwi sibyo? Ibintu ni amahoro? Yego. Waramutse gute se? Umunsi wawe wagenze gute? Wanyweye agacyayi n'akagati byose? Ndashaka useke. Abantu baravuze ngo ninjye muntu twawe basi ngo ukajya useka cyane. Ngo ubundi nujye upfa guseka nibyo? Bijya bikunda kumba. Kubera iki se nge twawe ugaseka cyane basi? Ntago bizi? Ntago nzi impamvu. Okay. Reka twitangirire ikiganiro.
ushize rero twakoranye ikiganiro urambwira ati Gasa njyewe rwose tuzagenda tuganira ndetse gake gake noneho tuganira kuri telefone sibyo tuganiriye hari byinshi twaganiriye biri personal ntago ari ngombwa ko mbivuga hano kuko nta burenganzira bamaye bwo kubishyira imihanda by'ubuzima busanzwe ariko tunaganira ibindi bintu biri reka mvuge in deep byihariye none nkibaza kubera icyo ari nge muntu wagiriye icyizere cyane icyo kintu mbanza nkibaze kandi utubwize ukuri akantu kandi tukagendanemo kugira ngo tubashe kuganira n'aba bakunzi bawe tubaganirize sibyo hari abantu bano bagukunda benshi kubera icyo ari nge Gasaro wagiriye icyizere ntabwo nzi impamvu nyine ubwo naricaye numva biraje oya ariko ibyo ari byo byose hari umuntu nge nari umunyamakuru wa nyuma reka mvuga utyo da ubu nyine mu binyuma wahuye nabo kubera icyo abandi banyamakuru utigeze ubisanzura nuko ndi igitsina gore mugenzi wawe cyangwa se wenda nuko twahuje ubona ari ihe mpamvu dusobanurire kuko ndabizi ko n'abantu uyu munsi bari buze kubyibazaho nzi impamvu ubwo nyine cyari igihe cyabyo okay wa mugani ubushize ravuze ngo ni igihe cy'umwanya gusa igihe kiratubwira nyine sibyo se Nyandwi ndashaka rero uyu munsi tuganiriza aba bantu kandi niteguye kandi nawe ndabizi ko witeguye kuba uyu munsi wabwiza abantu kuri ibi bintu bya Ndimbati tukabishyiraho umucyo kugira ngo sibyo tuganire sibyo ndabona ariko uyu munsi ikintu kiri kunca intege uje wari y'Amavubi ntago uri guseka ntago wishimye ese Nyandwi ntago nyishimiye se oya nese ubwo nyine niko naramutse uyu munsi ndabona none warakaye nta kwishima naki byagenze bite mbwira ikintu ubura ariko ujye muri mudu nk'ubushize wishime babanza ugagafanta kawe mugerageze mu magafanta ke asome watuzana ikirahure wenda wabona ari n'inyota ya ni ngombwa ikirahure nyine ubusara nkwesha umunwa mu kiganiro urumva rero nta kibazo reka bakuzanira ati ikirahure sibyo tutazasebye iyi hoteli twicayeho kandi bayita nziza view hotel urumva nziza igomba kujyana n'izina ry'ahantu turi urumva rero kubona umutumirwa wanjye anywesha umunwa cyaba ari ikibazo gikomeye sibyo Nyandwi yego ese ko mbona witonze cyane uyu munsi nuko tugiye kuganira ibintu bikomeye oya nyine ubwo wasanga ariko naramutse tugiye kuganira ibintu munsi by'akasamutwe none ndabona rero ntago wishimye kandi ngiye so ukunda kwisekera rero gerageza rwose twikorana ikiganiro nuko urakaye pe sibyo twisekere ducishemo n'ubuzima nyine sibyo kandi it's a part of life sibyo ubu ni ubuzima turi kuganira nta bintu bikomeye birimo sibyo yego rero gerageza wishime abantu baravuze ngo umeze nk'umuntu ufite agahinda gakabije kandi nishimye urishimye okay wow ndishimye nanjye kuba wishimye sibyo urumva ko uvuze neza nanjye ubu ndumva basi ngaruye akamorare byibuze mukanyuza urujwi wavugaga yego yego rwose oya nta kibazo niko naramutse ufite urujwi mana y'isi n'ijuru ruteye ubwoba ku buryo nagiye muri ikiganiro ni ukuri bantu banjye nawe mwabyumvishe byari byangoye kwinjiramo iki kiganiro wagira ngo nagize nanjye ubwoba wagira ngo ni ikigabo twe tugiye kuganira niko naramutse ubwo nyine sinzi impamvu gerageza rwose ni ukuri kw'Imana sibyo ariko ntekereza ko abantu benshi wenda hari igihe umuntu aba afite iyo karagiteri ariko narabibonye kujya useka kandi uracyaseka sibyo se ntitwabaye inshuti yego sibyo nanjye rero nishimiye kuba inshuti yawe sibyo yego amakuru yo mu cyaro uraheruka amakuru yawe ni meza ntekereza ko ari meza ko ntabwo maheruka rero hari undi wanditse igitekerezo
ati ariko Nyandwi muzamutubarize aheruka kuvugana na mama we ryari na papa we ryari atese kubera icyo atajya bavugisha icyo kintu nacyo hari wakibajije mu kiganiro duheruka gukorana ubushize kubera icyo utajya amagara ababyeyi inkwaho nta kibazo n'ubuzima turimo rega nta wibikomeza inywere fanta nta kibazo kuba turi mu kiganiro ntibivuga yuko wakanga kunywa sibyo kuki utajya amagara ababyeyi kubera ko nta nimero yongera nahise na none nta nimero urabona ayo pe hayo urabona neza pe ayo gusa nyine kuba ntayifite ntekereza ko ameze neza ndumva nta kibazo afite kamakuru mfite ari uko uvugana na mukuru wawe witwa Fanny kuvugana nawe turavugana ariko nawe ntabwo ari buri gihe Fanny hari igihe biriho hari n'igihe bitabiriho biterwa n'ibyo arimo reka twinjire mu kiganiro noneho benshi nanjye ndacyabyibaza uyu munsi wenda hari ibyo nzi hari ukuri wabashije kuba twaganira urambwira ati gasa wenda nagufashe nka mukuru wanjye sibyo ari nayo mpamvu nifuje ko twaganira sibyo kandi ndagushimiye ko icyo cyizere wangiriye sibyo ubundi kugeza kuri uyu munsi benshi barabyibaza njye sinyibyibaza kuko ukuri ndakuzi ariko abantu benshi bo kuri iyi mihanda baribaza bati kugeza kuri uyu munsi umuntu witwa Uwihoreye Jean Bosco cyangwa se Mustafa cyangwa se wamenyekanye ku izina benshi tuzi nka Ndimbati ni papa wawe cyangwa se nagari papa wawe no munsi cyanzanye no kubaha ukuri nyako yego hari nayo mpamvu nanjye rwose nabyishimiye yuko uyu munsi tujye kuganira uri kutubwira noneho ukuri ariko Nyandwi ndagusabye tubabare mu iki kiganiro ntagira ikintu wongera kubeshya kuko ubushize mu kiganiro twakoranye abantu benshi baranditse ngo ikiganiro twagiranye njye nawe ngo kirimo ibinyoma byinshi sinzi uko babifashe ntago nta kintu twari tubizeranyeho njyewe nawe yego oya bavugaga ngo ko kandi uko natangiye mbivuga cyeka ariko n'ubundi nakomezaga kubivuga yego ariko no munsi ninjye ugiye kubaho kuri nyako yego nyiri ubwite iyo natangije ikintu ngomba no kugisohoza uno munsi nta muntu n'umwe ugize ungira inama yo gukora prank uretse njyewe ubwanjye njyewe nyine kuko nta muntu n'umwe nyangisha inama pe ntekereza ko n'abantu bakibona bashobora kuba banzi barabizi ko nta muntu n'umwe nyangisha inama kubera iki kuki utanyangisha inama sinjya mbona ko hari uwo kwizerwa sinjya mbona ko nyine hari uwo nakeka byose njyewe tukira kuki njye wanyizeye rero noneho ubu ni ukuvuga ko rero nabaye inshuti yawe si byo se impamvu nanjye nakwizeye byanje mu buryo sibyo nabaye inshuti yawe sibyo kandi nanjye nzakubera inshuti sibyo se nzakubera mukuru wawe nakubwiye n'ushize mu kiganiro cyanjye adusha no kugira n'akabazo kamamagara ati gasa bimeze gutya nyohereza na 2 cyose na 5 sibyo se rero nta kibazo rwose n'ubuzima nta n'ikintu kigoye kandi kirimo sibyo none se nicyo nakubaje rero abantu benshi baribaza uyu munsi kuko utangije akantu uvuga ngo nta muntu wangira inama yo kuza muri prank nta muntu n'umwe wayingiriye yego byumvikane ko nta none igeze mbigishamo inama byumvikane ko ubwanjye ninjye wafashe telefone amamagara umunyamakuru ndabimwisabira kuko ari njye wabishakaga niyo biza kuba bigera muri RIB nta muntu n'umwe nifuzaga ko bafunga mvaga ari njyewe njyenyine bishatse kuvuga ko Ndimbati atari papa wawe ntago ari papa wawe kuko niyo nza kumufungirwa ibyo bintu narabivuze nta kibazo bise birincanga rero ndabizi ko na benshi bari bubacange ariko ndakubaza ibibazo ndetse mbariza n'aba bantu badukurikiye none se ni ikihe kintu rero uravuze ati Ndimbati ntago ari papa wanjye ariko kuva ku munsi wa mbere twakubonye kuri cano uraza uremeza ati Ndimbati ni papa wanjye yaranyihakanye wikomeza kunyihakana byagenze bite kugira ngo uze kuri ano macano yacu ndetse ubabaye cyane ufite agahinda kugeza naho Ndimbati bamututse ibitutsi nge nasubiramo biteye ubwoba byagenze bite kugira ngo ube waza kubeshya ko Ndimbati ari papa wawe kandi ubizi neza ko atari papa wawe nge nari mbizi neza ko atari papa icyo nashakaga cyari kimwe gusa cyari iki kwari uguhurana nawe ibyo gusa kwari uguhurana Ndimbati none se kuki abantu rero birirwa bamutuka
hari abantu bacira abantu urubanza batazi ibyo ari byo. Niyo mpamvu uzabona njyewe sinzi impamvu mba ndi kubireba, nta muntu nshobora kuvugira, niyo nakubona muri kurwana n'abantu sinshobora kugukiza kuko waba mufite ibintu murimo murapfa byihariye ntazi bitanandeba. none se nka buriya niba warabonaga Ndimbati bamutuka kuriya ugakomeza nawe kuza ubihamya ko Ndimbati ari papa wawe, kubera iki utageze igihe wabona ibitutsi Ndimbati ari gutukwa kubera wowe uvuga uti nyamara ukuntu bari kumutuka reka noneho mvugisha ukuri hakiri kare mu maguru mashya. Geragezaga kubabwira ko izina ryiwe muri kumukura atari ryo nakurikiye. Nararebye nyine nk'umuntu wapanze ibintu gusanga hari abantu benshi cyane baba bashaka gushyira hasi izina rye, ariko kuko nabivuze sicyo nabaga ngamije. Sicyo bagugamije. Izina ryiwe ryari irye nta nubwo ari ryo warishakaga. None se Ndimbati wavuze ko mama yakubwiye ko Ndimbati ari papa wawe kera, mama wawe no kuvuga ko nawe wamubeshyeye. Ibyo ni ibintu biba biri aho. Ese urumva mama we utamusaba imbabazi? Urumva umubyeyi yabaye involved muri ibi bintu, abizamo ari umubyeyi wibereye aho hanze, wibereye mu cyaro atazi ibyano macano yacu yateye, urumva ko udakwiye kumusaba imbabazi? Nicyo wamubwira? Ikintu namubwira ni uko nakwesheje ko ndamusaba imbabazi umubyeyi wanjye. Ni ukuri nk'umubyeyi kandi ndabizi ko azakubabarira, umwana arakosa azaca inkoni zamba abe yakubabarira. None se hari ikintu wavuze ngo ashaka gurana Ndimbati, kubera icyo utegereye umunyamakuru umubwire ati rero ndimva nifuza gurana n'umugabo witwa Ndimbati, ndamukunda cyane, wazampuje nawe ko numva twakicarana kuri kamera, niyo bitaba ari kuri kamera mukabonana, ahubwo ugahita ushaka uburyo bwo kuza kuba waza kuri izi YouTube channel zacu, wenda reka tubifate nko kumuharabika. Ntago ibintu byo guhamagara umunyamakuru nkamubwira ngo ame nimero ye, ntago nigeze mbitekereza. Yego. Ni kwa kundi nyine nta muntu n'umwe nigeze ngisha inama. Kandi iyo nza kugisha umuntu inama yari kubingiramo inama. Yego. Ibyo kuri Kiss FM warabeshyaga noneho ntabyo wakoze. Kuri Kiss FM hari ukuntu hamagaraho nyine bakagira ngo uri gukina nabo, bakagira ngo uri ku ibintu nk'ibyo. Narabahamagaye ndabibabwira bahita bambwira ngo ntago twamubona. Nako barambwiye ngo ntago twamubona ejo tuzamukuzanira. None nyine ngiye mpita mbisabira indirimbo biraho. Wabahamaga babwa ko Ndimbati papa wamubuze? Ntago ari uko nababwiye. Yarababwiye ngo ko nshaka nimero z'umugabo witwa Ndimbati. Ndababwira ngo ntago none twamubona ejo tuzamukuzanira. Yego. Mbisabira indirimbo nyine ndigendera. None se Inyandwi umbwiza ukuri nkuko n'undi wenda wanyizeye ukambwiza ukuri, ujye guhura n'umunyamakuru, ndatekereza watubwiye ko ibi bintu nta muntu n'umwe warubizi n'abanyamakuru, ntago ndi bubarimereho ngewe itaka. Ibyo ari byo byose ahuye n'abanyamakuru batazi yuko uri kubeshya, sibyo? None kubera iki wakoresheje n'abanyamakuru amakosa kandi ubizi ko Ndimbati atari papa wawe? Numvaga ko ikosa atari bo ririho pe. Numvaga kuko biri kose ari njye ufite ukosa, kandi ko ahantu hose nabaga ndi numvaga hari ikintu ndi kwishinza. Yo, ntabwo icyo gihe nabaga nuje kuva natangira gukora ikiganiro sindanasubira gusenga, kandi hari igihe twajyaga gutangira isabato ngaririmba. Uri umudive? Yo, kuva icyo gihe ntabwo birongera pe. Ntabwo urasubira gusenga kubera umutima ugucira urubanza? Hanyuma se uri kutubwira ko ibi bintu ngo nta muntu n'umwe wari ubizi, nta n'uwakugira inama yo kuza kuri iyi mihanda, ko na smartphone ufite, ibyo guhamagara abanyamakuru nimero zabo bazikuye he kugira ngo uhamagare umunyamakuru wa mbere umwake ikiganiro ko mwakorana? Rero namenyanye n'umukobwa wakoraga akora no mu YouTube. Navuga ati se wampuza n'umunyamakuru niba ntaribi ngewe nkagira akantu nikorera? Nawe ntabwo nabimubwiye. Noneho arambwira ati nta kibazo nayiguha. Ndavuga ati nta hari ikibazo umuhamagariye ntaribi. Aramuhamagara, ndangije mpita mubwira ibyo ari byo, ako kanya we nyine nawe ari bwahita byumva. Aranikanga aravuga ati soko kuri seriye? Ndi seriye. Ntabwo n'umwe wari ubizi. Aho wabaga ko numvise ko wari warabwiye ko umwana wa Ndimbati naho nabo ntago bari babizi. Njye narababwiye ngo ngiye kujya mu kiganiro biraho, bamuruhushya ndagenda. Noneho kuvayo birangira nyine kuriya Ndimbati yamamagaye nabo barabyumva, tambwira ati kujya
ntago ndimbati yaza ahangaha kubera ko nari ndi kumushaka kandi nari namubona. Uremera bamitishamo ari ugusohoka no gukora akazi nkakuraho telefone. Icyo nshaka nari ntarakibona, ndasohoka kandi sinabifite aho kujya, ubundi ko ari nko kwiyahura. None se ko hari ibintu wagiye uvuga mu kiganiro ngo njye mbona ndimbata nyihakana ngo nkumva nshatse kwiyahura, biriya bintu byabayeho kuko washatse kwiyahura cyangwa se nibi kiriya gihe ngiye kusohoka ngende ndimbata icyo gihe twari twaraye tuvuganye biriya byo kwiyahura byo nari ngiye kubikora. Kubera iki? Naravuze ati ubundi kuba ndi gushaka umuntu bigasa naho n'ubundi bigasa naho n'ubundi bigiye kumbera isereri. Ugashaka umuntu nta kintu mupfana, atari so wanyu, atari inshuti yawe, atarakugiriye neza kugeza aho mwiyahurira. Are you serious? Yariyo ntego. Ukaba ndimbati yatuma wiyahura se? Cyane rwose. Uri serious? Cyangwa se uri gutebya? Ese urwo rukundo basha izo mbaraga muzikora zo gukunda gutya? Cyo urwo rukundo numva akarukunze nk'uwo wenda uwo muzabana n'urugero nk'umugabo wawe, abana wazabyara muri future, numva urwo rukundo n'urugero wenda bubuza ati ndiyahuye, waba ufite rezo ho gakeya. Ariko umuntu utanazi from nowhere ngo ugiye kwiyahura. Nuko byari byagenze nyine ubwo Satani yari yagabye. Satani ibyo yari yagabye kuko ntabwo wakiyahura utaziranye n'umuntu ngo ibyo bintu bishoboke. Ntabwo wari ufite ubwoba ko ndimbata ashobora kugufungisha? Njye numvaga nta kibazo. Ufite imyaka y'ubukuri sibyo? None kubera icyo utatekerezaga ngo ibi bintu ndi kwishoramo ejo n'ejo bundi biramutse bigeze mu nkiko muri RIB, I'm sorry, reka tuhere muri RIB ko no bitangirira sibyo? Noneho ejo ndimbata agiye kundega basange bapime amaraso. Urabizi ko nayo kubwiye ushize ati bashobora gupima amaraso, bishobora ko ari cyo kintu cyaguteye ubwoba. Yego nta wundi munyamakuru rero kubwiye ko bashobora gupima amaraso cyo RIB yabyinjiramo. Barabimbwiraga ariko simbyumve, ntabwo ari ibintu numvaga. Hanyuma wamagaye umunyamakuru wundi muhita mukorana ikiganiro. Urangije gukorana nawe ikiganiro uragenda umunsi wa mbere ukomeza kuri channel pe ati ndacyashaka papa wakaniye, ati ndi no kubona ari kunyihakana anyita inzererezi na soni bikanera n'agahinda. Ese tuvugisha ukuri wumvaga nkano ndimbati yicaye ameri wate kuko uzi neza ko kumubeshyera nawe abizi ukuri? Ndimbati yaraje ajya kuri channel ye, ndimbati baza kugasara aravuga ati ngiye uriya mwana su wanjye. Iyo ikintu cyanteye kuza kuvuga ukuri, nta bantu bari hano hanze baba bari gushaka umumanurira izina ngo barishyire hasi. Njye ubwanjye naratekereje ndavuga ngo ibi byose biri kuba biri guterwa nanjye kandi ninjye ufite ukuri. Abantu saba abantu bamutukura bazi kuri comment baramutuka nyine tumva birambabaje, ariko abamutuka ntago mbazi gutyo. Ako kuba mbazi ngo ndabazi. None se noneho kuba ukuri kose wari ugufite ko ari prank, wowe uri gukina uri kubeshya abantu ukabeshya n'isi yose, ninde none wigeze kubiganirizaho byibuze ati ibi bintu sinzi uko nzabivamo, ino ni prank ndi gukora? Nta muntu n'umwe wigeze ubiganirizaho? Wavuze ko ukunda filime, ubu se wumva wakina nk'iherore muri filime? Hari rero nyine njye nashobora oya mpa nk'urugero. Nk'urugero gukina ndi umugome ntabishobora. Ati nko gukina ndi umugome, oya we kiyatiro ko umugome. Ikindi ni iki? Ariko ni rore dore se ntago umuntu ajya kina ari umugome ngo birangire ku kasabaho. Iyo rore yo nayishobora. No gukina nyine ndi kuzengereza umuntu nabishobora. Wabishobora. Hanyuma rero ibi tukabihuza nuko harabavuze yuko washatse kuza gukora izi prank ku ma YouTube channel kubera yuko washakaga ko baguha role mu kuba wakina filime nyarwanda.
ntabwo ibyo bintu nigeze mbitekereza pe, ibintu byo gukina filime wapi. kuko harimo umunyamakuru mugenzi wanjye wavuze icyo kintu, aravuga mu magambo ati nanabikoje mu kiganiro cyashize, ati uyu mukobwa akaba yarijejwe yuko agiye kuzakina filime kugira ngo yamamare abikirangirire isi yose mumenye. Ntabwo ibyanzanye ari ukwamamara ngo isi yose ngo imenye. Yego niba ari abamenye baramenye kandi bamenye mu binyoma. Shaba kumenye mu binyoma. Uno munsi rero ndabasaba imbabazi. Ni ukuri. Ndakeka nanjye atari njye pe, yari shitani. Yari shitani. Abantu ubasabye imbabazi, ati rwose ndasaba imbabazi abantu ko ngewe nababeshye akaba naratuburiye. Sibyo? Naratuburiye abantu kuko na Ndimbati bwe uyu munsi, none rero mise nibuka akantu warambwiraga ngo Gasa sinifuza ko nabana n'umugore wa Ndimbati. Kubera icyo umugore wa Ndimbati utifuzaga ko mubonana kandi uvuga ko uri umwana w'umugabo we, wumvaga yagukubita, wumvaga byagenda biti. Nkuko nyine ngiye nari nzi ko ari ikinyoma, kandi ukuntu nagaragaraga nk'umuntu uhagaze ku kuri. Nk'umuntu uhagaze ku kuri. Niyo mpamvu ikintu cyanshimishije kugeza n'izi saha ni uko nta muntu wigeze unshuka kuza gukora icyo kintu. Nkuko nta n'umuntu nigeze mbigisha n'inama ngo anyangire cyangwa anyemerere. Njyewe ubwanjye yari njye tu. Nanone nyuma yaho hasanzwe hagakoreshwa iperereza cyangwa se investigation, hagasanga hari umuntu wagushutse kuza gukora prank kuri YouTube ubeshyera umugabo witwa Ndimbati. Byagenda bite Nyandwi? Umuntu nzi neza ko ntawe uhari, nafatwa za hano. Nafatwa za hano. Nuko nzi neza ko ntawe uhari. None se ko wavugaga ngo abantu bajya bakubwira ngo kusana Ndimbati, kuko bajya babikubwira? Ntago najyaga mbyumva, niyo mbyumva ntago nari kubyemera. Gusa ibingi byo ku YouTube bahitaga bavuga ngo turasa. None ko hari hano mu kiganiro yigeze kuvuga ngo abantu bakwita Ndimbati. Barabivuze. Abantu banyitaga ako ntago ari ubwa mbere narakoze ikiganiro. Ubwo bwari nk'ubwa kabiri cyangwa ubwa gatatu. Yego. Niho rero baheraga banyamamagara Ndimbati kubera ibiganiro bo babonye. Uyu munsi rero Ndimbati ndabizi azareba kino kiganiro. Ndabizi rwose. Ni ikihe kintu wamubwira? Ikintu namubwira nuko namusaba imbabazi. Gusa ikintu namubwira nuko namusaba imbabazi pe. Yego narakojeje kuvuga izina rye, ariko ntago nari nzi ko abazarivuga ari benshi bari kushyira hasi izina rye. Hari ikindi kintu rero nshaka kukwibariza. Comment nyinshi ngira ngo warazisomye. Bamwe bati icyo tubona cyo nuko uyu mukobwa rwose yaragiye kuri channel ati ya Firidausi, ndabivuga uko biri, nta muntu ngenjera no kwibasira. Ati noneho agiye ati bakajya bavugirwa mu kiganiro ngo ngarasa na Ndimbati we, nginugu ni Ndimbati, ngamaso ni Ndimbati, ibintu byose ni Ndimbati. Nkibaza none uyu munsi ni waba uje kongera kuvuguruza ibyo wavuze kubera ko hari amajwi umuntu witwa Firidausi yamaze kuzana hanze? Firidausi ni umuntu ntigeze mbwira ngo amvugire, nta nubwo yigeze abingishamo inama. Birane byo gukora ibiganiro akira kuri channel yiwe, ntago yigeze abimbwira ngo turasanga na Ndimbati ngo turigenda kimwe ngo kuseka ngo ibijigo. Yego. Ubu yararebye abona ikijigo cyangwa yabonye muzitsa. Nase nabivugaga mu kiganiro mwicaranye. Hari ibintu uri kavuga akumva ntago byubaka. Kuvuga izina rya Ndimbati biramuryohera. Kubera iki? Simutinya habe na gato. Kuvuga izina rye biramuryohera sinzi impamvu. Gusa bwa mbere dukorana ikiganiro ntago nari nzi ibyiwe nawe. Ariko nkimara kubimenya ngewe ntago twize twongera gukora ikiganiro. Twakoranye ibiganiro inshuro ebyiri. Si rimwe yansabye ikiganiro, si kabiri, si gatatu, ni kenshi cyane yabaga ari kundya mu matwi. Kubera iki se? Kandi Ndimbati atari papa wenyine. Ansaba ikiganiro kandi cyavugaga kuri Ndimbati. Yansaba ikiganiro kitavuga kuri Ndimbati. Bari kukimuha. Kandi ari byo watangaga. Ariko uyu munsi ngewe muretse gato nshuro buri muntu wese uri kunsaba ikiganiro ndakubwira ngo ari kuri amugabo kuki mumugendaho. None ko nanjye nakigusabye. Kubera ko narinzi ko ibyo nje kuvuga ariko kuri kandi nanjye byari banambwije ukuri. Uno munsi rero nari ngeneye kubohoka n'umutima. Yo. Byibuza ngareba ko nzasubira guseka. Sikoze ari ku isabato. Ni ku isabato rwose.
ariko bana yanjye uransetsa wa mwana w'umukobwa. None se hari ikintu rero uyu munsi ngewe ni ukuri pe ntarenganyiza Firidausi uri imihanda waje uvuga Ndimbati. Ntabwo rero byari koroha ko umuntu akubaza kuri reka tuvuge wenda Claire cyangwa se agakubaza ku wundi muntu kandi waje mu izina ry'umwana wa Ndimbati. Uko bashimaga hababara. Simutinya pe. Nibyo yangaburiraga uno munsi abimene simutinya. Yagushakiye icumbi. Azahankure. Kose wa mwana we nturi ikihebe ubundi. Aze yahankure. Matera nararagaho no munsi ayitwike. None se ari igihe uhaga kumva ibintu by'umuntu bikakurya mu matwi bikakuzengeza. Ariko uyu munsi nawe wagushyize ukuri kwawe hanze. Nta kintu mpfa nawe nagutsangire nawe umugabo. Nta nubwo turira ku isahani imwe, nta nubwo turira ku meza amwe, nta nubwo twambarana. Ubwo rero nankire hasi. Ese ubundi uko ibintu birangiye ejo azavuga iki? Nukuri niba habaye ikintu cyambangamiye kikandya kikanzengeza. Nukuri nta kiganiro na kimwe yarasigaye akora adashyizemo Ndimbati. Kuvuga izina rye nabi byanditse. Ni wowe wamuzanye Ndimbati. Ubwo naramuzanye bikubitiranaho nuko nawe ubwe yaramwifitiye ubwe muri we. Habwa anywa amazi no mutsa mu manuza. Ariko impamvu reka nyukubwire yamaze gushyira ukuri hanze ko ushobora kuba warabeshye. Nako se unashobora ko wabeshye. Ahubwo wowe biriya byose yavugaga nashobora kuza mbihakana. Abihakana ndetse kandi nta foto nta cyabaye. Ariko nashoboraga kuza mbihakana nta foto nta cyabaye. Yamamagaye se arambwira ngo genda uvuge ukuri ngo bigenze gutya. Ntago bijya bwira atambwiye ngo nimuhe ikiganiro kandi simbishaka. Umuhe ikiganiro kandi ese kuki udashaka kumuha ibiganiro nuko yagushyize hanze. Nuko nzi neza ko ibintu byose avuga bitaba biri kunyubaka. None se mwaje gupfa ikintu avuga cyose abari gusenya izina ry'umuntu yararyubatse ntiyari mwubakiye. Yamushyize hasi. Ariko narwanga afite Ndimbati. Yego ntarwo pe. Kuko ni papa w'abana be. Simbizi njye sinchimanza. Sibyo noneho ikindi yaranamuvugiye. Yamaze kuvuga yuko wowe ubeshya. Nuko azi neza ko ibintu byose yavugaga. Nari naramubwiye ngo wigeze umbwira ngo nkuvugire. Ntago yigeze abimbaza nta nubwo yigeze abingishamo inama. Sinzi nimba utabireba nimba hari umuntu uwo ari we wese hazaga uzanye ibintu byo kumvugira. Nta na rimwe nakoraga ikiganiro ndi kumubwira neza. Nuriya mugore mbari umugore mbari umukobwa simbizi bakorana ikiganiro abanza kwita mukuru wanjye. Ntago nari muzi. Nawe bwa mbere yaje amvuganira. Ndaje ndamubwira ngo ibintu murimo murabizi. Firidausi niko namubwiye. Arangije sinzi ikintu yantutse. Gusa nyine niyo mpamvu nahise mbona ko Kigali atari Kigoma. Ari kugira amahane we. Uziko neza Ndimbati mbabarire hari character uhuriyeho na Ndimbati. Ikintu cy'umujinya. Shandimba uzambarira byo bishame iki kiganiro ndabivuze. No kuri cano bijya bigaragara Ndimbati yagije umujinya yigira nkawe neza. Noneho hari ibintu muri gukora nkabona character zanyu zirahuye. Kugira umujinya mubi. Ugira umujinya cyane pe. Ikigaragara cyo mbanza unahuye n'umuntu mwakurakaje mwarwana. Nge nahita nkubita. Hagati yanjye nawe hapfumwe. Yego komana. Nge sinjya nkunda kwanduranya ariko iyo nyanduranyijeho ngo ibyawe. Sinjye nkunda kwanduranya pe. Dushobora no kwirirwana ntakuzi cyangwa se unzi ntakuzi cyangwa nkuzi ibintu biraho. Ntashaka ko tuvugana cyangwa se nshaka ko tuvugana mu bintu biraho ngaho. Bukira rwose utananyumvishe pe kandi uri kundeba ukambaza yego nkagusubiza ariko mu mpamvu runaka ntashaka agakungu. Nese ko mwari inshuti byaje kugenda biti. Mbi inshuti nande Na Firidausi kuko ibyo byose ewe nahujwe na Firidausi ni ibiganiro. Nibyo gusa twahujwe. Nicyo gusa cyaduhuje. Ariko Firidausi sinzi impamvu utabireba. Ntabwo mushobora kuba inshuti ngo mubaye inshuti ngo patana rugi ngo kubera ikizi. Nimba muhuriye mu biganiro ni ibiganiro. Niba ari amafaranga ni cash. Kandi koko nanjye nikomeze. Nimba ari amafaranga ni amafaranga. Nimba tubaye inshuti. Ejo nta kintu nzagusaba ndabizi. Ubwo rero kuba inshuti ejo ukanyihinduka ejo ukanyigarama ejo kaza ukanyigiraho myiza ukampinduriza ukongera ukampindurura ukanyanika ukongera ukanyanura
wapi ero uruvuge ngo iki ndacyanga cyangwa iki ndagikunda ni byo kwicisha hirya no hino. ese yicishije hirya ati njyewe bikuncanga uri kuvuga ariko hano ni hanze ariko ni hanze nyine. hano ni hanze none njyewe ikintu nabonye umbabarire nabonye cyakubabaje nuko Firidausi yamaze yagushyize hanze agashyira hanze ko uri kubeshyera umuntu bita Ndimbati. none wowe nubyakire neza ukaba uyu munsi warakaye ati ni gute ko umuntu nahaye ibiganiro yatinyuka kumvamo. arabizi neza ko nkimara kumwima ikiganiro nanubwiye ngo prank muri gukora n'ukuri ntago zinshimishije. arambwira ngo wari wabona iki ntacyo musaba nta nicyo musengaho. Firidausi niyumva ibintu ko atazakorohera. njye ntago mutinya niteguye ko ibyo agiye gukora birenze ibyo yakoze. ntago mutinya rwose. icy'ingenzi ngewe ubwanjye ni uko nkiranutse n'umutima hari wenda ku isabato nzajya gusenga. kubanza nta bushuti bw'igitsina gore nta n'ubundi ntabwo tujya tugendana nabo. none se ubundi duhera Firidausi mwamenyanye gute? Firidausi twahuriye mu kiganiro kwa Sirimu Jesus. Firidausi turakorana ntabwo yarigeze ambwira ngo ngwino ngo dukorane ngo ngwino hoya. yarambwiye ngo ngwino tugende mwana ngo butarira se tujye tugende gukora ikiganiro. ntabyo yari yanteguje igihe nakoze ikiganiro namurakariye. kugeza n'izi saa sinigeze mwishimira. kuki utamwishimiye kandi umunyamakuru atunzwe n'umunwa? ni umunwa nyine sibyo cyangwa se reka mvuge ngo abafite YouTube channel dutunzwe no kuba twavuga. niba yarakwatse ikiganiro ukakimuha kubera iki uyu munsi uri kumwishyiramo? icyo kiganiro ndavuze ndakimuhaye ntabikunze nta nubwo nari mbyishimiye. ikigaragara cyo rero wowe ikintu uri kurwanyiza Firidausi uyu munsi nuko yavuze ukuri ahubwo se uyu munsi naza n'ibindi urumva uri bubigenze gute? kandi nabyo niteguye kubyumva. ikigaragara cyo Firidausi mwari inshuti uranamwizera sibyo? uramwizera birangije ahubwo nyuma Firidausi abaye imfura akuzana hanze bifu hagati yawe nawe. iyo ibaye imfura ushyira umuntu hanze? niba imfura ntabwo ushyira umuntu hanze. ni umunyamakuru ariko hari ibyo yakavuze abivuze yabibwiwe. ubu se ko njye gushyize hanze ariko nshyize hanze ari njye wizanye ni nawe wanabinyibwiriye. yashoboraga guhera kuwa mbere ataba ikiganiro 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 yumva igisubizo ariho yandibize bimurya mu matwi ahita panura rero yishakira ibye gushaka ibye nta kintu na kimwe byigeze bimpinduraho sinzi impamvu atabireba. ubwo rero shawapi nta kintu byampinduyeho nta nicyo byanyongereyeho ndacyari wa wundazi. ntago biri buze koroha ntago biza koroha ndabona ari danje noneho ni ukuri kw'Imana. rero waje ku mihanda reka nkugira inama sibyo? uri ku mihanda n'ubu dukoze iki kiganiro hari abandi benshi bari gusaba ikiganiro nkuko wizanye wikimana ibiganiro sibyo? utanga ibiganiro uganiriza abantu nyine niba ufite icyo kuvuga gusa sinakugira inama yuko nyine wavuga udafite n'icyo uvuga. wowe gusaba ikiganiro ufite icyo kuvuga kimuhereze nta kibazo ariko nanone kuvuga ngo Firidausi ngo waramurakariye njye ndumva nani mpamvu kugira ngo umurakarire. toya ntago n'ubundi nta nubwo nigeze mwishimira. hari amaraso adakorana nuko nguko nabivuga kandi kuba hari amaraso adakorana ntago nabizira. ese ni ngewe none ubushize kwambwiye ati gasa nabonaga Firidausi asebya papa nkababara. ikintu cyambabazaga ni ukuntu yamusebyaga none ari gushyiramo n'izina ryanjye kandi ari wamusebeje imbere. yamusebeje imbere yanjye. oya mbere mvuga ndagagaye muze mu ntware ku bitaro. oya kubisebye mbere yawe ndavuga niwe wizanye ku mbuga nkoranyambaga kubonye gusaba ikiganiro umuha 2 nkaho ibyo bidahagije Ndimbataza akora ikiganiro avuga yuko ubeshyera Ndimbati sibyo?
none uyu munsi wisize insenda ati ntabwo twakoranye amaraso yacu. Reka mpita nisoreza kino kiganiro ariko gusa icyo nshaka cyo sha reka nze nshake nafite gahunda n'undi n'umuntu ariko reka ntacyo nicyo wasaba Ndimbati kuri uyu munsi ndabizi ikiganiro arakireba. ikintu namusaba ni imbabazi ko narakosheje nanjye ndabizi ko nakosheje pe kandi iyo uzi ko iyo wemera ikosa ukasaba imbabazi nta mutima mubi uhari. Ndimbati ndabizi ari iki kiganiro kandi uri umubyeyi wavuzwe byinshi bitari nibi kandi uracyanavugwa kuko uri Ndimbati uri umusitari uzihangane rero niba umwana akubwiye ati nanjye nashakaga basi kwikorera izina nkahura nawe uca inkoni zamba wa mubyeyi we gusa reka nsoze hanyuma Nyandwi ndashaka ubeho mu buzima sibyo ndeba neza unega amatwi sibyo igana no kubaho mu buzima butariho ikinyoma sibyo kuko ibyo uyu munsi urabona ko uko byagenda kose Ndimbati azakubabarira bigaragare ko ubutaha hari uwo ari gukorera ibi ngibi agahita yihuta kuba yakujyana muri RIB sibyo ndero aho kugira ngo ubutaha uzakora ikintu cyo cyane kujyana muri RIB binarenge bikujyane mu nkiko wabyirinda kare sibyo rero igakubaho mu buzima butarimo ikinyoma sibyo ko nanjye n'ubwa mbere nari imbeshye n'ubwa mbere arubeshye n'ubwa mbere nari imbeshye noneho ugire gutya nunagira ikibazo wenda hari benshi baketse ko washakaga ubufasha unerura uvuga uti ni ubufasha nje gusaba wenda werure abantu bagukunda ab'Imana izakoreramo ikabaho umutima ikabaha n'umugisha bazagufasha. nta kiganiro na kimwe nigeze nkorana n'umuntu ngo mubwire ngo ndaje dukore ikiganiro unyishyure. Oya ndavuga nyuma nta muntu wishyuje nta muntu nigeze nishyura mu biganiro byose nakoze nta muntu n'umwe nigeze nishyuza niba uhari uwo nishyuza akaba abizi neza ko ndamwishyuje. ko njyewe tukimara gukorana kiriya kiganiro Nyandwi urabizi ko nakubwiye ati iki kiganiro dukoze ndabona bisa naho ubeshya sinabikubwiye aya magambo yari yarashoze no mu kiganiro cyanjye nsoza nkubwira ngo nubwo bari n'ibinyoma uzanyegere nzagufasha kubisohokamo uyu munsi nzi neza ko abantu barakubabarira kandi mubabarire yasabye imbabazi avuze ko nani wamushutse reka rero tureke gukomeza kuba judging abantu twumva ko ari wamubeshye twumva ko ari iki nawe kandi yavuze ko nta munyamakuru ngibi bintu wari ubizi kandi biranashoboka kuko ntago ari ubwa mbere abantu baba badukora amapranka uwakuzanye bimurenganya nta muntu wanzanye none nta munyamakuru wakoresheje bwa mbere nta ndi namusanze we ubwo rero narijyanye nicyo bw'umugore wa Ndimbati nawe ndabizi ikiganiro azakireba ikintu namubwira nawe ndamusaba imbabazi kuko nahemukiye umugabo rwose uvuze neza cyane kandi Nyandwi soza reka mvugire ijambo rya nyuma njyewe ndashima Imana ibi ntago ari njye ubikoze nta nubwo ari wowe bikoze sibyo ni Imana yo mu ijuru yonyine ibikoze kandi Imana uriya munsi niyo yawemeye irawugena kugira ngo uzahure n'umuntu bita Gasaro sibyo noneho Gasaro amaraso yawe naye bikonekitane sibyo bihuze ntago nekereza ko ari njye munyamakuru sibyo wagukoresheje bwa mbere ariko ari impamvu wavuze ngo nakifuza kubwira Gasaro ko ibi bintu ndimo ari ikinyoma sibyo se ni Imana rero yabikoze yonyine kandi noneho ikindi navuga ushobora kuba wenda warabonye ko wenda sinzi ko twaganiriye nabyo birashoboka kavuga uti reka nemwegere cyane ko narabigusabye mu kiganiro cyanjye ko niba ari n'ikinyoma nzagufasha kugisohokamo sibyo rero ndagushimiye Imana igumugisha sibyo kandi ntago ndi bukwange jewe ngo nuko wabeshye birashoboka ko ari impamvu yabiteye ahubwo reka nkubwire ngo ubutaha uyu munsi birabaye ariko ubutaha umbabarire ntibizongere sibyo niba ushaka ko tuba inshuti ngewe nkunda umuntu tuba inshuti ariko nanone nkishimira kuba inshuti n'umuntu umunyakuri kurenza kuba inshuti n'umuntu w'umunyakinyoma sibyo ntuzabyongere kandi usabye imbabazi arazihabwa nzi ko aba bantu bakurikiye Gasaro ni imfura baraza kukubabarira sibyo kandi n'abandi bakurikira n'andi macano yose niba nabona iki kiganiro bakubabarire bumve yuko nyine byaragatwiko nta kundi sibyo uri umwana wacu uri umwana w'umunyarwandakazi nuko nyine sibyo Nyandwi ndagushimiye rero Imana igumu
Gasaro TV.